Kuri City twajyaga tuguruka, ubwo nkashaka no kumukubita, nkabona ntiyoroshye nawe, Oya, hari ikintu akambwira ko nawe yankubita bose Ariko akadukiza. We nawe hari Iyo hari igihe mfite ikintu. bazinaga radiyo, hari igihe batonganaga cyane. badahuriza ku kintu kimwe, Ni ukuri pe. bagatukana no ku babyeyi kuri mikoro. Taifa bakanabikora arayikura na Regis bakigenza. kandi Kubera ko- Taifa na nta Regis. mikino. Taifa afite qualité imwe: ntabwo abeshya ku kintu, ariko nta n'icyo atinya. Tuvuge niba azi ko wigeze nko wenda kuvuga nko kuruka nk'ahantu mu muhanda, urumva n'ikintu kigize, iyo mutangiye guhangana Arabizana. Nabyo arabizana. Buriya Akandi ntibizagutungura. ka kera. Agukubitira mu Nibakomeza ivi. guhatana kuriya, azagira gutya ajya avuga nk'ibintu bya Karenzi twe tutigeze tunamenya biri byo, ariko byari byihishe. Njye rwose Bivuge ngo ari nkubagira inama bombi, ko urumva ni abantu twakoranye, bashatse ziriya ntambara bazihorera. Bazihorera. Bazihorera, kuko bizarangira ufite radiyo ari we uhombye. Kuko bizatuma agenda amugaragaza buhoro buhoro, buhoro buhoro, agenda avuga ati: "Wakoze iki cyagihe, wakoze iki cyagihe, wakoze iki cyagihe," atamubeshyera, birangire bigiye ku karubanda. Njye nabyihorera ndi. Oya, ariko n'ubundi ibintu nka biriya Ni ntabwo ukuri ari pe. byiza pe, ntabwo Ziriya ari duel byiza. bayihorere, kuko bizarangira. Njye nabyumvise baterana amagambo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, Oya, kuri bimwe YouTube biza, nk'iyo tugiye kureba Noneho hari ibiganiro uko abantu byagenze, navuga ngo urabyumva. bishakiye imirimo muri YouTube, nibo bahita babikurura, Yego, bakabyegeranya, bakabihuza. Hari uwitwa ngo ba Hashi Mpaya, niba ari Mpaya, niba ari DPTV, niba ari bande, ni abo ngabo bahita baprofita nabo bakishakiramo views. None baba bakeneye kubaho nabo. Mu by'ukuri Abashyushya byo ni benshi. iriya duel bazayihorere. Oya, ntago ari ibintu Ntacyo byiza. Tise, wowe Nta utarabashije kizigera kumva ibubakaho. duel ya Regis Oya, na none se Taifa. Regis nakubwiye ngo Waba muzi warahombye. Regis muzi mu myaka 20 Niba ishize. Tite atarabashije kumva duel yawe na Taifa Yari kuri radiyo intambara Mpuzamahanga. y'umuriro. Kuri City Radio. Tite bagatukana no ku Njye babyeyi. narabumvaga cyane. Babarira n'undi Njye narabumvaga cyane. gufatana. N'ubundi hari igihe twashaka gufatana, Kanyizo akintervena, Agakomako. agahagarara Abo hagati. bagabo we nawe woroshye urimere gasamira. Twese twari imirimo. Bajyaga bavugiraho ukumva kose abantu nyamara bagiye Oya, n'ubu kurwanira ngubu muri mwese muri imiriro, Regis. Ariko icyiza bwagarukaga N'ubu ngubu bukeye ni uko. byashize. Oya, Samu natabireka biriya bintu bizabarangira bimwambitse ubusa. Taifa ni umuntu udafite ni ukuvuga ngo ameze babana nk'uko warwana n'umuntu udatsimba, aravuga ati: "Hose twagerayo." Ati: "Byose Ni uku- bishoboka." Urwana umuhenerezo. Umuhenerezo. Ntabwo rwose babireke, ariko nta banga kugirira uwitwa Soroboni. Mungu wa Ngarambe. Mwene Ngarambe wa Idoni Rwagatara, Damarayo. nta banga agira. Iyo muje munyine muvuze ngo ni muri duel, aheza inguni complete cyane. Ariko azi kubara inkuru, iyo yiteretse abakubwira ati Oya. niwe muntu ukubarira inkuru Buriya nubwo muvuga- ikaryoha. Izi qualité dutandukaniyeho, njyewe nshobora guhangana n'umuntu nkagira ibyo nza guhisha, simbivuge wenda mbimuziho, nubwo nanjye ntoroshye. Oya, ntabwo woroshye. Nawe ntabwo uri- Nanjye rwose ndi Abantu ndi imbabura. barakuzi. Abantu barakuzi kutoroshye. Ariko njye aho nandukanye, icyo mubwira, aho nandukanye na Tayifa, Tayifa we nta banga Ntacyo yagira. asiga. Ni uko ngo mugiyemo, ni uko ngo Ntacyo asiga. arakwambika ubusa ku byazi byose. Murarwana Icyo adashobora umuhenerezo. gukora ni ukuvuga ngo wakoze icyo utaragikoze, ngakikubeshyere. Ariko arazana n'ibitari ngombwa kandi wakoze, abitereke hariya abantu babimenye atari ngombwa. Niyo mpamvu rwose nk'abantu bari hafi y'umutaramu Samu bamubwira bati: "Reka iyo duel yawe na Surubuni, ntuzayitsinda." Oya, niyicecekere, na Surubuni azaceceka. Nta n'inyungu Niyicecekere, yakuramo. Nta kindi rwose. Kurusha kwicecekera numva aribyo byamufasha ahubwo par rapport y'abantu y'abantu be, reka mvuge gutya. Oya, niyiturize rwose, iyo nama umugiriye niyo. Ubwo rero Taifa nawe ubwo twamusozaga. Ubwo kandi iyo irajyana ni kuko n'ubundi hari n'indi duel iri hagati ya Mupenzeto na Samu, nabo bashatse. Yego, ntose ntimuyizi, ntivugwa. Umwe ntavuga ariko undi akavuga, ariko bica mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nayo bashatse bayihorera. Impamvu bakayihoreye, nabo bizarangira bambikanye ubusa. Uti gute? Baziranye ibintu byinshi. Babaye abavandimwe kugira ngo Hari ubyumve ibintu neza. baziranyeho Njye byinshi. najyaga mbabona bazanye kuvunjisha amadolari hariya ku Muhinde. Ku Muhinde. Munsi ya City Radio habaga Umuhinde. Ni abantu banywanye. Uyu munsi bajya kunywana ntawe babibwiye, ntawe babisangije mu bakurikira umupira. None bagiye gushwana, bagiye None gushwana kwabaho, barashaka ngo babidusangize, babidusige. Iryo ni ikosa ku bantu b'abagabo. Kandi barabanye kuri rwa rwego, kugira ngo byumve Ni neza. ikosa rikomeye By'abantu rwose. benshi basuye Eto Mupenzi hariya afunze, ndabizi, ariko nta muntu n'umwe wigeze usura Eto inshuro nyinshi nka Samu Karenzi. Ni inshuti ye. Ni ukuvuga ngo babaye bari umwe, yari nk'umugabo n'umugore, reka mvuge gutyo, mu buryo bumwe cyangwa ubundi pe bari umwe, bahangayikiranye n'iki, barasangiye, baziranye amabanga menshi kandi nemeza ko yose atari meza. Atubatse umupira. Baziranye ameza Ntabwo byari n'amabi. ibyo kubaka umupira barimo, zari inyungu zabo bwite. Uyu munsi rero bitera abantu umujinya bajya kudusangiza ko bashwanye. Ubu noneho ngo batangire umwe avuga undi mu migani, undi amumutumeho mu bundi buryo, amutumeho ku bandi, kuko icyo nicyo kingi ndi kumva. Hari Biba igihe biri numva nka gututumba. bamutangazaji, nkumva iki, nkumva byanze bikunze Hari ikiri ni ubutumwa. gututumba. Numva nkumva ni bo si bo, nkumva ni intumwa zoherejwe wenda n'undi. Reka mvuge wenda nkaba nkazifata nk'intumwa zoherejwe na Eto, ni urugero, ubwo singiye guca ku ruhande. Samu yasubiza, ukumva abasubije ashaka nawe gusubiza ya uwohereje ubutumwa. Ibyo rero nicyo ndi kuvuga ngo baranywanye. Niba ari n'amanyanga yo muri uno mupira bakuyemo inyungu, baba baragize barabisa babiziranyeho. Ubu rero bikomeza bavunguraho, impamvu ndi kubivuga, nibavungura bizageza aho bataka ahantu hatari ngombwa, hatuma tumenya ngo ese nk'ubu bageze bakavuga ngo iyi match twayifikisinze turi kumwe, ni urugero. Aho ngaho Ni urugero baba nguhaye. bimennye inda. Aho Niyo ngaho mpamvu- baba bimennye inda. Niyo mpamvu bombi bari bakwiye kuzitekerezaho, bakabona uburyo babaye. Nakubwiye ngo na Samu ntashobora kubihakana buriya. Yasuye Eto i Kanombe mu kigo cya gisirikare, ajyana n'uwitwa Sabiti. Sabiti ni umuntu w'umugabo, ndamukunda cyane pe. Caractère ya Sabiti igira abantu bake muri no monde ya siporo. Umuntu ukamubona ko ari umunyabwenge kandi agakora ibintu bye kandi akaba n'umunyamahoro, washaka ukavuga ko agendera ku magi, birakureba, ukagera utari ukabona ko ni umuntu w'umutaramu. Sabiti ni inshuti ya Karenzi, azicaze Karenzi amugira inama ave muri duel ye na ba Eto, kuko azi neza ukuri kw'ibyo basangiye bo. Arabazi, yabaga ari kumwe nabo abareba, cyangwa se bamwibeta ariko amabanga akaza kuyamenya. Azabicaze. Azahagarare hagati yabo. Kuko arabizi neza ko ibyo badiringaga ku kigero cya 90% ntabwo zari inyungu z'umupira n'abasportifu bo mu Rwanda. Ibyo rero niba barabigezeho bikazamo ibibazo bakabipfa, biza kubisangiza Reje, ahubwo bitonde kuko ubuze ijambo Nicyo kintu rikomeye. gifiteho impungenge. Bitonde Mfite impungenge cyane. kuko bagenda Niba borosoranaho buhoro buhoro, bizagezeho bakagera ku cyo bita niba noyau. koko ubwo bucuti bwabo bwarubakiye gukora ibintu bitubaka umupira. Oya, simvuze gutyo ko bari byo bubakiyeho, ndavuze ko bari baziranyeho ibintu byinshi. Kandi ibintu byinshi biba muri uno mupira wacu si byiza. Umupira wacu urimo amanyanga menshi. Rwose Sabiti, kora icyo kintu nkuziho nk'umuntu w'umugabo, uri inshuti ya Samu, ntiyakunanira. Eto nawe muzashaka umuntu waba inshuti ye cyane. Hari uwo ntavuze izina hano wahoze akina umupira w'amaguru ari na kapitene w'ikipe imwe. Mumwegere, mwicare hamwe. Abantu, uriya niwe muntu uri hafi. Uramuzi se? Najyaga nserereza nti ubu niwe bujyana Amavubi mu gikombe cy'Afurika utatera igitego cy'umutwe. Aramutse anakwemereye amafaranga, buriya uriya niwe bayahereza ngo akugeze akugeraho. Nimba ari agafanta bakwemereye, uriya niwe bakanyuza kugira ngo akakugereho. Urumva? Ndamuzi. Rwose bazageza ubwo ngubu iki nicyo ndi kubabwira. Wumva ko ibiba byose biri kunyuzwa mu bintu bisa n'imigani, ntibarapfumura. Nibapfumura byaba scandale. Oya. RIB izabyinjiramo. Bakwimena abiki inda bigire rwose, ugasanga bimena inda. bishyize hanze. Nibashaka barekera rwose, bareke kuko nanone abantu, ikindi kintu, abafana nabo tujye tubabwiza ukuri. Abafana mwagiye ni uko badashobora kwiyungurura ngo bamenye ubwenge. Abantu ko bakundana ari chéri chouchou, mwari mubizi? Kuki mushaka kumenya noneho uburyo batari kumwe? Abantu bakunda byacitse. Bakabibasangiza mukabyemera. Abantu bakunda byacitse. Niho utinyira. Cyane. Ibyo nguko ubwo ndabahanuye, nanjye sinahanuye bake. Oya, Nanjye ariko bazampanure oya, kimwe. aho ngaho Kubera ariko izo ziba ari nyinshi. wowe uba uvuze ukuri nk'uko ubibona uko byakagenze. Cyane. Kuko nanjye ubwanjye hari ibyo nzi ntavuga kandi bitabubaka bombi kandi byabaye. Ariko Babyihoreye. Ngahore Ah. si iyo telefone. Se. Wazaguze Iyi telefone mahara ifatika. nimo Ya bayita. Regis, telefone yanjye yamenetse. Irasorana nka za Telefone yanjye tuvugane. yamenetse, nyisize Regi, ku muntu uyikora. Irasora nka za tuvugane zabaga ku muhanda, washiragamo igiceri ugiye nko guhamagara mu rugo. Niko. Irasora nka za Telefone tuvugane. yanjye Kanyandekwe yamenetse. Ngabakanada, nshimira witwa Muvandimwe wakinnye muri Rayon Sport. Arakoze cyane. Twarimo dusuhuza abantu, ubwo ugeraho uti kudasuhuza uwo bita Mwene Ngarambe. Taifa Nawe Bruno. tumusuhuze, nsuhuze n'umuhungu wafata ikaramu bita Sagihobe. Sagihobe yari perezida wa Espanya. Nakubwiraga na Theo kuri Wembley, ngeze kuri Basile nditsa kuko Ngo te, ariko nimba ari wowe kuri Wembley uvugaga ngo niwe werekaga ngo abantu niyo twerekaga imipira. Kuko hari umuntu watwunganiye yamambwira hano kuri WhatsApp, yitwa David, umenya ngo ni umufana wa Ariko na Yves Segakwerere, umunyenyanza uri muri Amerika, nawe mu Yaramavuga uwo bita ngo Buffalo. Ngo mwana Regis avuze yitwa Ndayisaba, niwe watwerekaga match ya Wembley Gikondo. Kitwa Ndayisaba Theo. Atayongeraho ngo duel ngo ya Lorenzo na Super Manager Oya. ngo nayo irakomeye, namuti oya. Nayo irakomeye, nayo irakomeye. Lorenzo na Super Manager nabo baraza guhirikana, biraza gukomera. Super Manager ngo arahuze mw'iyi minsi, ariko nahuguka ngo umuriro uraka cyane. Harashya nyine. Uwitwa Yves Segakwerere, hari uwitwa Lambert Makaveli, abo bose bari en Amerique. Suhuze n'uwitwa Leoni, Leoni twakonye kuri radio, nawe aba i Washington, District of Columbia, Washington DC. Hari uwitwa Ntagungira Alphonse, ari muri Amerika, musuhuze. Ndetse suhuze n'uwitwa Olive, Olive nawe twaturanyeho. Suhuze Mutagwera Richard, avuye no mu bukwe ariko yagezeyo, ubu ngubu ari mu kazi. Rushesha Bareyo, Rushengura Bareyo, nawe musuhuze, uramuzi se? Shengura Suhuza Bareyo. umugabo w'imfura cyane nkunda cyane nitwa Gasore Serge, yafashe agace ka Ntarama agahindura Oya, ukuntu paradizo. bamusuje kunda Cyane. Niyo hari ukuntu aba akundanye. Akanyura Mutarama neza. Emma Nahimana, nawe aba Texas, umwe wa Nagorobo wari waraduhaye isoko hano Patos atarabinyaramo ibyo nguko. Nabo Canada se urahambuka? Twambukeyo. Canada. Canada. Uwo Witwa bita Dani Hategeka ni umutaramu cyane. Uwo bita Hirwa Clarisse Witwa rwose ari Bideri muri Canada nawe Witwa turamusuhuza. Arshavin, witwa Denzo, baramwibuka dukorana kuri City Radio kera, abatwibuka, ariko n'abantu batangiranye n'amaradiyo yigenga. Yitwa Denzo Washington. Denzo. Ubundi yitwa Munganyiki Joseph Desire, nuko twamwitaga Denzo, umwana w'Igikondo hariya tumwita Tente, genda yidunda. Nawe afite amahera menshi cyane, n'umufana wa Chelsea, we aranambuka akajya i Londres kuyifana. Ubu ntibigutungure nk'ubu ushobora gusanga ari kubarizwa kuri rarya ni Gatwick rya ntuzi bahita ngo iki? Stade ya West Ham. Hari ikibuga cy'indege niba ngo iki, hari iyitwa Heathrow, harya ni Heathrow. Ndashaka kuzajya mu Bwongereza, ariko ndashaka kuzakureba inzego zirimo Visit Rwanda zibingiremo, niba zinabyumva nta bundi busabe ntanga, ndebe ukuntu naherekeza nkajya kureba uko Visit Rwanda iba appliqué hariya mu Bwongereza kwa Arsenal. Nari ngiye kubivuga Ni gute ngo aho badafata ngaho abantu ntabwo waza b'abasiniya nkanjye utahageze. ngo banyohereze kujya kureba iyo gahunda Ugiye nyenjoyinge kumenya uko Visit Rwanda byifashe. Muntekerezeho. Ujye kuri terrain hariya urebe uko Kiriya ni ibintu biba igikorwa cyiza bihagaze. mwadukoreye nk'Abanyarwanda, muratwubahisha cyane. Birasa ngo tugende duherekezaho turebe uko bimeze. Hari uwitwa Ana Kariza, nawe musuhuze, iminsi ishize yageze yubire. Hari umutara witwa Nzisabira Jean Claude uhari Igikondo, nawe uzi ko Igikondo ndabona yarashiriye muri Canada cyane, we na ba Christelle barajyanye kabisa. Witwa ba Prototype, hari umutara witwa Robert nyiri AS Huye. Buriya yakinnye muri kaminuza Butare, yize no muri groupe. Niwe nyiri AS Huye. AS Huye buriya yizanye ngo Credit were na Mukura, ariko ndabona AS Ifite Huye irimo imbaraga kugenda. nke. Robert, bimeze bite ko mbona Ifite imbaraga nke? byakomeye? Nashaka abaterankunga Witwa Sano barebe uko Eric nawe bigaragaza. musuhuze.